na cya kigo gikindi gitewe muri Canada bita bita Godfather ko subaye ugereranyije Scovid na Godfather ubu ni ndo ufite ubwenge muri bo hagati yabo bitambo gifite urwego gikorera na rumwe ntarwo ntarwo nta n'uwakoresha uyu mwanda urimo kunyumva iki kintu kigendana imbega imeze nk'umufuka w'amamesa ninde wagiye gukoresha iki kivume uyu munsi nashaka kuyanganisha uyu mwana ibyo yakoze akorera ntuza nibyo byinshi ibyo yakoreye community nibyo byinshi n'uyu munsi bimfitiye binte y'uburakari ibyo yakoreye ibyo agenda akorera community abane agenda akoresha amagambo ari mu buheza nguni n'ivangura karere afata abantu akabita impunzi ibi bintu byo ntabwo igihe kizagera tubivugeho birambuye abantu bazo bahereza ubuhamya uyu muntu ni igipinga kibi ariko urugero rukinjira mu mwamvu uri ngo urutuki ibigarasha mwirirwana fosha umubiri iki kintu nta mpamvu yo kukireka ntabwo nzigera nkihanganira na gato ujye mureka kimoke n'abantu gituka n'abantu kigira kigahindanya ntihazagira uwo gikango kikorera leta kiba kibeshya ariko ikintu kimbabaza ariko ntekereza ko n'impamvu bataragifata ntabwo uru runtu ntekereza ko nta muntu urajya gutanga ikirego ariko se baba bataragitangira ikirego n'ukuntu bakomeje guhindanya abantu ntabwo ibyo bintu bishoboka iki kintu bareka amategeko agihane ibyo gikora bigira ibyaha ni byinshi bareka abacu bahana amacuho ariko biratangaje kubona iki ubu buzire bushobora kujya mu Rwanda bakabureka shata tugira impungenge iki kigushu nta hantu gihuriye n'igihugu reka n'urundi rwakiri hahira rugenda rukagenda ariko baretse natwe tukavuga kera muri kira gifuka kimeze nk'umufuka w'amamesa kwameza nyiha rero reka tubwizanye ukuri guca muziko ni gushya yego ni ukuvuga ngo turi kuri iki kibazo cy'ukuntu yahuje uyu mwana w'umuhungu n'uriya mugabo tujye tubyemera yuko abantu bashobora gusa nta kintu bapfana turi kumvikana kandi niyo yaba ari se reka tubivuge gutyo nta n'ahantu agomba guhurira nabyo rwose kuko icyaha ni gatozi nubwo yagerageje kubeshya mu rwego rwo kwambika umuntu isura itari nziza tuzi neza yuko yigeze kuza akaza hano akajya mu byaro akerekana imiryango y'abantu baba hanze bibigarasha cyangwa se barwanya igihugu abo bantu bagomba guhurira hehe n'umuntu wenda ngo nuko ari mwene wabo cyangwa ni ibyo tubigarukeho ibyo byongeye ahongaho kangusubize ngo kugira ngo ukomeze kuko umwana abantu ntabwo hano abantu ntabwo bajya basobanukirwa kino kintu reka nze manze mvuge kuri iki kintu si byo iki kintu ntekereza ko ari ikintu atuma abantu bamuha credit impamvu ni iyi ngiyi jiha kiriya kintu nanjye ntabwo nacyumvaga ukuntu umuntu agenda akajya gusanga umukecuru uri Nyamasheke urimo kunyumva utazi interinete kwibaho undi akagenda akamutunga kamera urimo kunyumva ariko kiriya kintu hariho bamwe muri bariya bantu muri iriya miryango aba bantu bagenda basibye igihugu bagenda bayagera hanze bakajya mu binyamakuru by'abazungu urimo kunyumva bakajya no mu interiviyu bamubwiriza abantu bakavuga ko imiryango yabo yishwe ababyeyi babo bishwe ariko ibyo ngibyo buratereka kubihuza bakavuga mugomba kuzanira imibare uri kumva kuko ni ukuvuga ngo urugero nyumve rero biriya byo kugenda agafata abantu agafata ari amashusho akabakoresha interiviyu ntabwo ntekereza ko akoresha interiviyu ku gahato oya ibyo bihabwa uburenganzira n'andi n'abandi n'abantu ba nyiri ubwite none se babashyiraho imbunda kugira ngo baze imbere ya kamera nyine iyo ugiye abasaba ikiganiro muri gatatu icyo ngicyo cyumva bari runyumve iki ngiki icyo n'abantu benshi babyibaza ariko wibuke ko kiriya cyo ntekereza ko urimo kunyumva iki kintu nubwo kitabikora ku zindi mpuhwe kibikora kubera igifu cye no kugira ngo yongere kwisanga afite protection y'amabakorera abantu no guhungeta abantu cyabahungeza aho rero nyumva iyo protection nyine niyo nashakaga kumva uretse gato so ni ukuvuga ngo biriya byo ndashaka ngo n'abantu babyumve twibuke ko uriya muntu nicyo kintu none nicyo kintu rwagiye nicyo kintu rwakoze ni ukuvuga ngo hariyaho habaho kunyomoza abantu bagenda babeshya ko ababyeyi babo leta iriho yabishe urimo kunyumva kiriya kintu cyo oya ibyo ngibyo byo wibivuga n'ubundi na hariya bamwe na bamwe tubafite hano niyo bagarutse bamwe niyo bagiye mu bihugu byo hanze bavuga yuko leta y'u Rwanda iri kubahiga ntidufite abapasiteri bagarutse se ibyo byo nta kibazo
ibyo byo akora tugaclearinge komeza ijambo ryawe nashaka kugira ngo ukumve okay. Hanyuma ni mujya kuvuga ngo hari ukuntu ngo yataka numvise hari abashyiramo ba Sony abandi bakagaruka gutya ibindi bitegomba guhaguruka kuko nta cyuma fite gipima abantu na gipima abantu ngo bagize gutya ngo bavukane n'abantu bameze gutya ibyo bibyo byo kuza gusebya umuntu muri ubwo buryo ibyo ngibyo ndibibaho tubyemere ko gutwika bibaho ukazuka bavuga umuntu mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko iki kintu gishobora gutuma abantu banga abandi mu buryo bumwe cyangwa ubundi umuntu akavuga ati aba bantu nkurikira cyangwa se uyu muntu duturanye kumbi papa we ntuye cyangwa ibi ni ibiki niyo yaba ari werega Godfa naha nahuriye nibyo yaba yarakoze uretse ko atari nabyo umuntu yamaze kuza hanga ariko ni muse nk'abapima gatoya muse nk'abatanga ikirego kuri iki kintu kisi cyaha nimubona kasuku bamufashe cyangwa ngo babimubaze muzangaye uretse gatoya buretse gatoya ibi ndabibabwiye muzangaye niyo mpamvu muzabona firimwe sikabiri mwibwira yuko abantu amaze gutuka bene kano kageni bavuze ni bangahe wibwira yuko se batavuze kandi bamwe rana batutse ari nahangaha muzarebe yuko bagira gute bamuhamagara dore ngaha hantu nicaye rera ahubwo yakomeza gahunda ziwe guhuza abantu n'ibintu bitabaho none se twabonye amafoto yiwe ahubwo ari uri muri Congo ubushye umuhungu yarahuriye hehe n'ibintu byo muri Congo koko mu by'ukuri ni ukuvuga ngo ni ugufata umuntu ukaza ukamwambika umwambaro utari uwe kugira ngo abantu babashe kugira gute kumwikoma kandi si umwe si babiri deko defata iyo kohosti kugira ngo abashe kuzamura abantu fata iyo kohosti naho rero ibingibi nibikomeza gutya ibingibi nibikomeza gutya bizajya bitera umwuka mubi mu bantu kandi muzabibona pe muzabibona kandi sirimwe sikabe ese ubundi kuki zimwe mu nzego zidashobora gufata n'uwo mwanya ngo zimwandikire zimubuze nimba zitanamuhamagaye kandi abantu bamwipotenze kuki zimwe mu nzego zidafata umwanya ngo zimwandikire kandi babibona nimba byarabaye kuri Scovia bikaba kuri urinde wiyemera Keminiko uyu nguyu bakamubwira nimba atari ibintu bye biri aho ngaho reka mbagusubiriremo batotore yahendi kuriye urukunyumva ava kuri nje ajya kuri Noblena aje kuri Nobrena aza kuri uyu mwana Keminike tuza amateka yabona niwe muntu wambabaje kurusha n'ukuntu giye byanjye byo ntabwo byigeze bibabaza nakibonye nk'ikiguri gikiraho oya waweho ntibyanakurenganye kuko muturuka n'ahantu hamwe kuko urikumva ntabwo mba hamwe na nyakira kigufu iwacu turya ibinyorogotwe n'imbeba ushobora kuba warasirimutse iwacu tunywa amata ntabwo tuba uri ari wabo barya inzoka uriya kwaba wironja iwabo va ku mutwa iwabo barya abantu n'umuryoko iwabo barya abantu n'umuryoko niyo mpamvu ubona bafite n'ingaruka ntavugana n'ibisamweru gusa ntavugana n'ikomeza nakubwiye uyu nguyu namuziye ugafata bano aba ba Nobrena bubaka igihugu umunsi ku wundi turumvikana ugafata umuntu ushobora kuza agatwitinga ikintu cyabereye mu rugwiro cyangwa n'ahantu runaka akaza agatanga isura nziza ahubwo zimwe mu nzego mudufashe mutubwire guhangana n'abarwanya igihugu ni kuriya tugomba kwitwara nk'abanyarwanda mubitubwire tubimenye reka tubabare guhangana n'abarwanya igihugu nimba muri kuvuga ngo ni come and see ngwino urebe kandi unumve nako kantu umuntu akongereho nimba mubabwira ngo nimuze murebe u Rwanda rw'abanyarwanda wowe ugahaguruka none se nkubaze umuntu urwanya igihugu hari impamvu zituma ari kuvuga igihugu yakoze genocide n'urugero cyangwa ibiki anafite n'ipfunwe ryo kugaruka hano mu gihugu ibyo byonyine byanagutera kompleksi yo no kugaruka mu gihugu niyo mpamvu bishobora gutuma uvuga uko ubonye none se reka nkubaze Godfa abantu bazava hano batukane natwe tuva ahangaha dutukane kandi muzanasanga bamwe hari n'ababa babarusha gutukana twakwerekanye ibikorwa ukagenda tukerekana ibikorwa ubundi ibyo batabona ni ibiki ubundi babaza ikibazo kimwe nimba ari gutukana bene kariya kageni ubundi
inzego zo zibyumva gute ko ntarumva numuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda ahaguruka ngo ajye gutukana ibitutsi nka biriye mwumva barire mu bwiza ukuri koko mu byukuri akerekana ibikorwa akerekana aho u Rwanda rugeze akasubiza mu kinyabupfura cyinshi kandi umuntu akabasha no kumva ni gute waba uri gutuka umuntu akumva ko ibyo umubwira ko ari ukuri tubwizanye ukuri mwari bwumva umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda aza hano kuri Twitter cyangwa n'abandi dufite hano bavuga ari kijyana baza bagatukana ibitutsi nka biriya none se mwibwira yuko badakora umuvugizi nimba ufasha aba urubyiruko nahubwo mureke mbabwire aba afasha na rumwe mu rubyiruko ngo kuruca intege nimba kemunika cyangwa na urinde wiyemera n'abandi baje bakavuga ibintu bizima n'abantu bre n'abari bakaza bagahaguruka bakavuga ibintu bizima bagaposting ibintu bizima wowe ukaza ukabashyira hasi ni mu rwego rwo kubereka yuko ibyo barimo nta gaciro bifite ibyo ngibyo mubanze mubyumvanga none ni gute bazabimenya kuki ndibaza neza hano inzego zikurikirana ama space naha murahicaye ibi bitekerezo byose muri kubyumva kuki mudashobora gufata igihe ngo mwandikire uriya muntu uri gukomeza gutuka abantu umwe babiri batatu abantu yatutse bashobora no kudatanga ikirego ariko mu nyungu za rubanda muri rusange namwe ubwanyu mushobora no gufata icyo kintu n'uwo mwanya mukanabimubuza rwose turumvikana rero mudufashe uyu rwose uriwe yahagorewe ubundi no kujya kuvuga ngo papa wanjye ndaje muzane si ngombwa n'ubundi nuza kwandika papa wawe hano n'ubundi baraza kumwota nushaka byihorere rwose icyo nzi cyo nuko twamaze kumenya yuko atari papa wawe kandi abantu basa nta kintu bapfana ariko uriya w'ubundi kwaza avuga a president aba papa babantu yazanye papa we tukamureba nazane papa we burese nakuya nazane papa we cyokore uyu nguye yaba yamwatatse mu buryo bumwe cyangwa ubundi ari mu rwego rwo kugira gute kugira ngo yihorere ibyo twabyumva ariko kuri iki kintu cyo rwose kasuku niyihangane mu kanya noneho hari n'ibintu byo gutera abantu ubwoba ngo ndaje ngo ndatuma ngo abantu banjye ngo bagere gutya na gutya ariko ubu amamiliyoni n'amamiliyoni ari mu Rwanda kasuku niwe muntu ukunda igihugu cy'u Rwanda kurusha abantu bose barurimo mu byukuri ku buryo tuzi ugashinja ngo uyu muntu n'uyu muntu none se indangagaciro ziri gutangwa hariya hantu n'izi mu byukuri koko tubwizanye ukuri oya muricaye hano mukaza mukavuga ngo barunaka ngo bavuze nabi njyewe ntago namukonda ku ruhande rumwe cyangwa urundi ariko nahindure ejo bundi turi mu nama na polisi n'ubuyobozi bwa ribu n'ubuyobozi bw'ubucamanza n'ubuyobozi n'abavugizi b'ubushinjacyaha icyo kintu barakivuze baravuga ngo ko hari abantu tujya tubona batukana mwumva ukuntu bakibajije gutyo birinda no kuvuga izina ko hari noneho babikura ku bantu ko hari umuntu tubona tukana ku babyeyi kuki byose kandi atari indangagaciro aho ni yabakorana na leta y'u Rwanda gutyo gutyo niko bakibajije nari nicaye muri iyo nama rwose ati ntabwo tumuvuze izina atariko ibitutsi byo turabibona na YouTube turayibona ati kandi abaraha ejo akaba muri Amerika ibyo babisobanura gutyo ninjiye mbaza umuntu bucece nagiye kubeshya sindi buze gutangaza uwo muntu yaravuze ati kubera iki mwebwe ntimukore ati ni wowe njya numva wowe witwa Jihad muba muvuga kuri space na ba Godfather n'abandi ati tuba tubakurikiye none se kubera iki mutabuza uriya mukasuku gutukana gutyo ni nako bavuze gutyo rwose niko bavuze gutyo niko uwo muntu yambwiye gutyo kuko iyo nama nari nyirimo ku itariki ya 21 hano Nyarutara niko bavuze none nimba umuntu yihandukiriye tugendere tuvuge tuti nimba icyaha ari gatozi tubwizanye ukuri ari na papa w'uyu ngo ni buri kantu na buri kisinzi simanye ari na papa we yabizira gute abibaye ari nabyo niki cyatuma bizira kwicyaha ari gatozi mu byukuri rero hano mukaza mugatagatifuza abantu njyewe nta muntu mbujije kuba yatukana cyangwa akavuga ariko hari ibitutsi wumva ukumva nta nishinge bifite umuntu umututse ku bitsina by'ababyeyi bombi
urakusanye urugero tari kure nitujya kure ese ubundi mbabaze urugero tari kure n'eso muri cyane ntabwo nje kuvugira hano nabonye ibitutsi yatutsuriya mugo ngiye gusoza nta numuntu tafite uriya mugore ngo ni Victoire ari hano mu Rwanda leta ziramukurikirana ibiganiro byo byose arabitanga ariko numvise ibitutsi yatukuye ariko tukumubyeyi uyu muntu yakoze icyaha ari muri Kigali ari mu Rwanda ubuyobozi bwana musubiza muri gereza cyangwa bukana muhana ariko nasashe ku muntu tutari gutuka rero n'abantu mwe ngenda manutse nareke guhohotera uyu mwana ngo ni buri kantu na buri ngore nimba ari ibiki bivugira ibintu byabaho ngaho abanyarwanda nibo bafite gucuza ngo bazakurikira rwose aho kugira ngo mushyire abantu hasi mu kazi kabo bari gukora ngwino ukora ibyawe utababangami ariko nimba ari ukubataka mu buryo bumwe ni showbiz babyumva batutse mu buryo bumwe ariko kaza ukabahuza nuriya muntu umwicanyi w'intera hamwe y'urundi rwego kweri nta n'ikintu bapfana ese mbaze kweza bundi twumvise ko tugaruke ntarasoza ariko Jean Paul yavuze ngo asa na Michael Jackson ari kubikurikiranwa mu nkiko izi saha tuvugana aha yego ari kubikurikiranwa hanyuma kino kigushu cyo kigifuye utahanga hanyuma gasufu nimba ari guhuza uyu ngo asa n'uyu ese we kuki mutari kumufasha akavuga ko ari umwana w'intera atitanye ngo bamwirinde akavuga ko ari umwana w'intera ngo bamwirinde sibyo we akanabahuza amafoto Sawa murakoze cyende manikiye koze cyane reka gushimire jiha ke umuntu uzaza cyamwiteguye ndi muri Kigali ntabwo mishye myirondoro yanje sha yewe tuzihanganira yewe tuzihanganira kuko iyo uvuze hano muri iyi mihanda barakurira bakagutondagira ariko nimwerekana papa w'uyu mwana nawe azane papa we cyangwa papa we tumusane Yadi no maza amasabiri ndikumva bino bintu ariko reka mbabwire nge nagize amahirwe yo kujya muri CND muri kwiga kuri bira bintu ngo by'amateka byabereye mu Rwanda nanasaba yuko nyine n'urubyiruko cyane cyane urubyiruko n'abantu batarajyayo bazajya bafata umwanya wo kujyayo bakagenda bakabigisha bakabereka ni byiza vraiment kuko nange nagiyeyo nta kintu na kimwe nzi ariko nahavuye bimwe nyine nsobanukiwe nsanga bimwe nyine numva n'abantu bamwe barabeshya ibindi n'ukuri ariko reka mbabwire ikintu kimwe mwabantu icyaha ni gatozi icyaha ni gatozi vuba ntago nekereza yuko no mu bintu bigisha no mu bintu bigisha abantu ubu ngubu niba hariho nk'abantu bafunzwe bazira genocide yakorewe abatutsi 94 bababariwe barataha ndetse habaho amanama menshi ubwo ni kuvuga mu midugudu no mu mirenge no mu tugari yo kugira ngo babahuze n'abaturage bakorewe ibyo bintu cyangwa bakoreye ibyo bintu kugira ngo bongere biyunge nonese hari ikibazo hagati aho ngize njyewe nifite ibibazo ngiye ngomba kubaza ibintu ntazi mba ngomba kubaza ngasobanukirwa ntabwo ngo turi kuri frontline uretse gatoya nimba buri kintu cyose cyabaye ntabwo muzamukavuga hano kuri social media ndetse bimwe na bimwe ribu ntigicamo ikabigira igahita itangira kubigenza ibikuye ahangaha ngo biradukora naribi njyewe rero mvicara ningiye kubibwira rekana nabibivugire nge nigendere ibyo murimo nyine n'ubundi mukomeze mubabwire nge icyo nashaka kubamenyesha cyo nuko nagira ngo mbabwire ndi kuvuga kuri buri kano na buri nguni bano bana na bana ngiye basanzwe baza ku kazi ahantu akoreye nijoro yaje ku kazi arambwira ati Bria wabonye ibintu kasuku yankoreye ndambwani rero ntago ngiye njya nkunda kureba cyane ibintu byo kuri social media kuko iyo kesh kuko ni nifite stress azanye ndambwani ntago meze neza iyo ntameze neza ibintu byo kuri social media bintesha umutwe vraiment arambwira ati uyu muntu uramuze anyereka ifoto yuriya mugabo ndamubwira ati we simbizi simbona nditsemo ngo ibintu bya FDL ibintu bya FDL singe afa gushona
ntabwo nafa kubimenya ati yanditse ko ari papa wanjye mu byukuri reka mbabwize ukuri reka basi tuvuge ko nubwo yaba ari papa we sibyo nibyo bahora batwigisha umunsi ku wundi yuko tugomba kwiga ntabwo icyaha umubyeyi wanjye yakoze aricyo uyu munsi ngomba kubaho nabi kubera ko yabikoze yabikoze kubera imyumvire ye mibi nanjye uyu munsi ndahanga narigishijwe niyo mpamvu bavuga ngo baze barebe wa mugani wa Jadi banumve banige basobanukirwe sibyo abantu benshi ahanga bafite ahahise hari bafite ahahise habi harimo n'abatarabigize mu ruhare harimo n'ababigize mu ruhare ariko abo bose niyo mpamvu sosiyete itwigisha ukuntu tugomba kubana nabo sibyo ndatangaye cyane ndumiwe ibintu hano bivugirwa kuri social media nyenda bizi neza yuko byanga byakunda hano habarimo abayobozi iyo babonye kuko reka mbabwire tuhora kuri no mihanda duhora kuri no mihanda ku buryo hari byo wenda dushobora kubona nijoro bo batabona cyangwa se tuba twarapfukiranije tuba twaragiye dutsimbatsimba nyuma aho biturikiye bigaturika ariko bakabikurikirana sibyo rero niyo mpamvu space igomba kubaho kugira ngo none se uyu mwana aragira ati ngiye wefite ubwoba bambwiye koka suku nta umurega urumva ari nta bivugiye aha atuwe na murega he ariko mwebwe muri mwebwe mu bantu 1,000,000 muri ahangaha muje uburenganzira bwe ngereka mbabwiza ukuri kasuku na gutukana umuntu wese yazana agatukana kuko ari rigiye nanjye ubwanjye nzano kuri social media mfite umujinya nkavuga n'ibigambo nari nkwiye kuvuga ariko mwabantu mwe nta muntu n'uyu n'umwe utagira umurongo ntarengwa na jihadi biranungwe jihadi jiha umbabarize kugaruka unsobanurire kuvuga ngo ntacyo bamukoraho hanyuma se uyu mwana we yabyivugiye ahangaha nyine nibyo nanjye nshaka kwibaza byanga byakunda hano hari abayobozi dukeneye kumenya ese umuntu utagira ikintu akorwaho umuntu usute ni umuntu ukora ibiki ni umuntu ukorwa hiki uri kumva ikindi kandi mani njye sinibaza yuko iyo leta ituma abantu ngira ngo banagira n'inama bakorana bagatanga na discipline umuntu agomba kugenderaho nibyo koko pe kuba yatuka ibigarasha rwose umva it's up to him n'uburenganzira bwe ariko se umuntu wese bafitanye ikibazo agomba guhita hindukana w'ikigarasha cyangwa umwana w'ikigarasha voila ingine ngende kuvuga we niba gutuka ibigarasha nibyo pe kuko nanjye murabyibuka ko mukanyiko yigeze kunyiha umunsi umwe ambwira ngo ndacyari umwana ngo ubwo bugambo bwanjye ngo umunsi nzagera mu Bubiligi ngo nibwo nzamenya ibyo mvuga nanjye naraje ndamushishura naraje ndamushyira ndambwira wa mugore we ubwo bugambo uvuga ubuvugiriyo njyewe ndahandatekanye na isanshake murabyibuka yigeze kusuka kabisa ni ukuvuga ngo kumutu mani kuba yabatuka ni uburenganzira bwe kuko hano kuri social media umuntu araza akiyopoza uko abishaka akavuga ibyo ashaka ariko ndibaza umuntu wese mugiranye beef umuntu utishimiye umuntu mugiranye akabazo wese agomba guhinduka ikigarasha cyangwa akaba umwana w'ikigarasha ibi bintu bitera abantu ibikomere mw'abantu mwe njyewe nta nubwo narinzi jihadi urabyibuka ko nijoro nakoherereje foto nkakubaza ngo kasuku ni umukongomani yitwa ngo kambare niba ari twite mbuyi ni ageni kambare bironja ndikumva nabibajije jihadi urabyibuka ko nabikubajije ukambwa ati yegugera rimwe ariko kweri umwana afite papa we na mama we tujye tuvugira ukuri usibye ko hari ibintu dukora ugasanga turi kwikururira ariko turi no gukururira abandi bantu niba koko uyu mwana afite ababyeyi abantu bakaba bazi uyu mwana bazi n'ababyeyi be urambwira ko batagiye gutangira kwishyiramo ababyeyi bagira ngo uwo mugabo koko niwe nterahamwe no muri karitsiye bakamuharasinga ugasanga abantu nta mahoro bafite erega abanyarwanda bumva ibyo tubabwiye niba Mutesi Jolly Jean Paul yarafuzwe kubera ko yagereranije umuntu na runaka reka mbabwire uru Rwanda rufite amategeko rugendera natwe twese ibi byose tuza kuvuga dufite umurongo tutagomba kurengaho dufite ibyo tuvuga n'ibyo tutavuga iyo twarengereye Libya duhamagara mw'abantu mutagira ngo birangirira iyo twaje hano tukavuga ubugambo ngewe Libya imaze kumpamagaza nk'inshuro zirenga nk'eshanu njya gusobanura ibyo navuze kwakunda abantu baka
agatinga ka video niyumvikanisha n'ibyo bavuze byose agafata maka video akagapostinga ribi kagwamagara ati ngwino usobanure nkabaga nti ni mu playing video yose mwumve kugira ngo mvuge iryo jambo nyine navuze ibiki bigendanye n'iki uri kumva no kuvuga ngo hano ribi biri maso iyo ukoze akantu katemewe vraiment njewe ndabyibuka mari no brain n'umwana wibera mu bintu by'imiziki Keminikano uba wisohokeye si ubuza akavuga kuri kuri Twitter na bintu abo bantu babiri no brand akeminike hari ibintu bya politique mwari mwabana baje vuga ngo bari kuri no ruhande hari kigara cyabari baza ngo bapostinge cyangwa se bavuga ngo bari kuri uru ruhande n'abana bihiringa umunsi kuwundi iyo uje ukabangisha abantu mu byukuri hari abantu bakomeretse hano we mwabantu hari abantu hano bakomeretse bakorewe ibintu ku buryo bumvise ngo uyu muntu ni akorana n'aba bantu ubwoba burabataha ku buryo nyine n'ibindi byose byahagarara ku nta mutima mani umutima wabo wa nuri ntago bari yakira ntago barabyakira niyo rero ufashe nk'uyu mwana no brain cyangwa uzugafata kamerika abantu bahora bapostinga ibintu babwira abanyarwanda ibintu nibi ukabibwira abanyarwanda gutyo tayari zazaje gusaba service avuga ati uyu muntu nikorana nawe ejo bazabimbaza bavuga yuko nange abwa amafaranga cyangwa se nyabona mu rwego rw'uko nawe ayabona guys gutukana uzatukane gutukana uzazutuka umuntu kuko umuntu nubundi bwo mamufite ibyo mwahuriyemo ariko nk'aba bana nk'uyu mwana buri ngurira buri kantu n'abana bakizamuka ibintu bavuga ni ibintu nyine byaha muri societe ni ibintu byaha ngaha sibyo mu byukuri nyine kufata ifoto nawe nyine wabasubiza reka kasuka umuntu uzi gutukana cyane ku buryo ashaka kubasubiza yabasubiza n'uzundi ntabasanzwe abasubiza nawe arabafata akabasubiza akaba ewan agahondanya imitwe agatereka hasi twese tugaseka tukavuga ati aha umwe yahaye tuba turi gufana ariko bro iyo bigeze mu bintu by'amacakubiri muzi ahana ibi bintu byagejeje abantu ni ikindi kibazo iyi ni space ya mbere maze umwaka urenga urikumva ikindi kibazo vrema kandi noneho ukaza kuvuga ibyo bintu nawe ubizi neza yuko hari ibyawe biri inyuma wenda wahisha abantu cyangwa se ikintu gishaka gutandukanya n'urubyiruko rubimenye ntirukazagere uzarupfukiranwe ngo umuntu ngakorera leta ariko ubundi umuntu ukorera leta muri ubwo buryo arabivugara cyangwa ahora ari n'umwe ya leta agaceca akavuga ati ngiye ngomba kuzajya mbikora mu ibanga kirabeshya ariko se ndakubwiye byo kuza mukavuga ngo nago ngo hari umuntu ugomba guhanwa n'utagomba guhanwa oya niba none se Jean Paul ntago ari umunyarwanda ariko se ari hehe cyaba nagenda atanga ikirego ntajya aza hano mu Rwanda ntago ngeraga rwanda kiriya kintu uko ibyo gikora kibaza iminsi kibikora kwahora mu Rwanda kwamuga niba ataramufunga ko bataramuhamagara ngo babimubaze urakoze bamubwire wewe jihadi nawe godfather njye mbibasubiriyemo yuko izi space dukora haba hari inzego z'ubuyobozi ibyo ndabibabwiye kandi mubimenye n'iyi space iriho abantu barenga 1,000,000 ndabizi neza yuko bariho ababifite mu nshingano niba hari n'abamuhaye akazi koko ari ibyanyabyo bagomba kongera bakavugana bakagarira bakambwira ati ibi bintu ariko si njye ntago nzagirana n'umuntu bifu ngahita mbona mwe ese kuki iyo shusho wakumva ko ugomba kuyibonamo umuntu iryo tera bwo bamushyiraho abantu ngo nibitugirane ibibazo ngo ndakuvugaho ibi ngibi ngo umuntu ngo ni kigara umuntu ntazi nkanjye ibyabaye 9 simbizi ariko ndabyigana barabinyigishije barambwira ngenda muri senda banyereka amafoto guhera kuri rimwe kugeza ku rya nyuma jenoside iba uko byagenze umupanga uko byagenze barabikwereka ni ibintu bishushanyije neza abantu baba ntagaraba influencer bari baba big uri kumva n'abana n'ubundi urabatuka nabo bakagutuka ukabatuka ariko naga nk'umwana ufite se na nyina ukajya kuvuga ngo uyu mwana se n'umwicanyi cyangwa se yarishe mu byukuri icyo ni icyasha ku buryo n'ahantu yajya ubu tuvugana ashobora no kujyana ntibamufungurire bakavuga ati ejo utazaduteza ibibazo njyewe rero ntabwo ndi kubivugira ngo abantu batukanye cyangwa se ngo bitanye ibiki mujye mureba kuri uwo muntu muri gutuka ariko murebe n'icyo mumutuka murebe n'umuryango we ikintu bishobora kubagiraho ingaruka nababwiye yuko n'abari muri gereza bakoze jenoside babahaye imbabazi perezida yabahaye imbabazi bajya mu miryango yabo bahemukiye babasaba imbabazi ubu barabanye barahahirana basangira amata barasurana bafatanya kujya mu kiriyo bafatanya kujya mu birori
ni ko babigishije kugira ngo bongere bari mu rukundo muki mu bantu ariko niba uyu munota watuka ikiga Scovia narabibonye frere sibyo Scovia ni umubyeyi afite umugabo afite abana iyo wifashe ukaza kuri social media ukavuga ngo akorana ese ubwo iyo wifashe ukavuga umuntu ngakorana n'ibigarasi uzi nuko ni bigarasi ibintu bikora mu iki gihugu uba wumva ko umuntu muhaye yahe mahoro frere No, you fool, you fool, Gusa. Araza titi, bana amenyo. Yavuze njye ntushanuka wa mugabo simuzi. Niba uri pastor, niba uri doctor, niba uri igiki, ubwo handi ntungweho njyewe. Ngo bavuze ngo ba niki batagomba kuvuga ahangaha se. Baba baza batutu baratitira. Nasoni, wabaho kugira ngo ahubwo ufate telefone yawe uhamagare mugenzi wawe umubwire ati ibi bintu wakoze si byiza. Nawe wakabije warengereye umugira inama mu ibanga. Uri kumva, uri kuza ukavuga ngo twari kujya kuri rimbo kandi tukubwira yuko nzo nazo ziba zidaha erega buri muntu wese yemere kuvuga umwana arababaye araza akavuga karahubwa ati ngiye uwo mugabo simuzi ibyabo bantu simbizi atusibye yuko ntinabimenya ruko mbonye abantu bari kubinyoherereza cyane bambira ati cyakoza murasa ati cyakoze iki kigabo ni papa wawe murasa kabisa ati mwara bamaze kwere imana yo magambo araryana vrema araryana erega ibyo uvuga iyo umuntu sicyo kibazo ahubwo ibyo abandi bantu bamubonamo kuri kwimara nicyo kibazo naho ubundi gutukana uzabatuke ubahe banyina ubahe banyirakuru nabande ibyo ni ibyawe ibyo ni ibyawe ariko nabyo sinibaza yuko rwose niba utuka ibigarasa fine bituke kuko wenda ugufite impamvu zabyo zo kubituka ariko wigirana n'umuntu ikibazo ngo mubone mu ishusho y'ibigarasa ariko mani mujye munasobanukirwa mumenye ati si uwo muntu w'ikigarasa umuntu urwanya igihugu vrema ukabyitirira umwana uri gushaka maramuko uri gushaka iwabo babwira ati twoherereza aka kantu ko kurya mwana wanjye dore uri ikigari wowe wenda warafatishije tukubona kuri televiziyo tukubona hehe muri bino biganiro bakora inde bicyo ariko umubyeyi arakubona akavuga ati mwana wanjye nakubonye kuri televiziyo ati rwose nyoherereza nyoherereza sibyo ubu se ubu ngubu ninde wakongera kumwakira ninde usibye ko wenda abanyarwanda bubasobanutse bafite ubwenge ninde wakongera gufata umuntu ngo amwakire mwamwambitse icyasha kingana gutyo njyewe rwose muzantuke ibyo mushaka ariko mujye buri wese agira limite uri kumva itegeko rirushibuye kuremera namu ndibaza yuko ribikorera mu iki gihugu cyacu ariko no hanze y'igihugu bafite ukuntu babyaranje bakahakorera bafite n'ukuntu bahereza umuntu warning ntabwo umuntu agomba kwitwa impamvu mubona abantu barimo baravuga ngo ntabwo umuntu agomba kumanana cyangwa se ngo uyu ngo agomba gukorwaho nuko umuntu nyine aza akabatera ubwo bakababwira ngo ngiye nkorana na leta umuntu ukorana na leta se atutira abaturage bayo n'uwahehe guys iyo ukorana na leta ni njye leta ni wowe leta ni jihadi leta ni fabrice leta ni kaminike leta ni n'umuntu wese uri ahangaha wowe uri hano uri leta rero gukorana na leta ni ukuvuga ngo gukorana n'abaturage umenya n'ukuntu ukorana nabo n'ukuntu ugendana nabo n'ukuntu biyumvamo kugira ngo umuyobozi atorwe neza twongere tumutore nuko aba afite urukundo yeretse abantu ubungubu umuntu aje akirirwa umudugudu aje akirirwa kubita abaturage cyangwa abahohotera yongeye kwiyamamaza mwamutora ariko umuntu mumutora kubera yuko muzi ko yabahaye amahoro aba ni ukuvuga ngo amahoro urukundo nibyo acukura mu mitima yanyu gushyiramo guys ntabwo rero nibaza ko umuntu aza abwira uhuru muri rumuntu ngo gaswere nyabo gashino kanyo ko ngo nuragiza ngo uvuge ngo ejo uziyamamaza bagutore ewe ibyo gutukana n'uburenganzira bwa muntu ariko mwibishyiramo leta mvuge ngo ngiye ngo nkorana na leta ngo yenise urarya ngo ni ibiki ngo byamuhaye akazi ngo neze ni wati ni anisi wikibizi ni ibiki ndetse nzibi nabonye mu postinga ngo bitanga akazi umbaza sibyo ariko ndabizi ko nta muntu n'umwe wakwishimira gutanga akazi kuri uwo muntu ubyuka mu gitondo na none se umwana niba ashaka avuga ngo afite papa we mu bigenzure vrema afite papa we na mama we ejo bundi yarengera kubasura yaranabipostinze kuko njyewe ndamufollowinga kubera ibyo bintu byabo bakora bya komedi nkunda kubireba bikanyiruhurira mu mutwe yari yagiye gusura mama we na papa we mu cyaro n'ukuri kw'imana sibyo none se ubwo nk'ubwo abaturanyi babibona bakavuga ati eh kumbe niba atari na papa we ubwo ni mwene wabo bo mwibaza ko bagomba kubaho gute koko ibintu byo muri social media kuri no mihanda rwose pe no mu bindi bihugu bibaho ugasanga runaka yatutse runaka na runaka yamusubije ariko ntabwo bajya bajya muri ibyo bintu ngo kwica mani kwica ni ikindi kintu sibyo
umuntu ajya agira umurongo agendera ikindi kandi abantu b'urubyiruko bara ndabinginze nutaza amateka mana abantu bafite ikintu baza bakadushuka nge narajya kuri scene kujya kureba bira bintu by'amateka ibiganiro byose byo kuri YouTube nge ndabyumva bimwe na bimwe nkumva nyine babeshya ngo ibi ngo byagenze uko amateka bakayafata bakayacurika bakayacurukura uri kumva ariko iyo ugiye bakakwigisha kandi kujya kwiga no uburenganzira bwa buri munyarwanda yemerewe kugenda kwiga bakamwigisha amateka y'igihugu watuyemo ahubwo biranababaje kububa mu gihugu utazi n'amateka yacyo kuba wumva ngo genocide yarabaye ariko ntuzi wa Rwanda ahubwo ukajya muri bya bindi bakubwiye ngo uyu muntu ni ikigarasha ubu na buri kanuna kore screenshot y'abantu bamwandikiye ngo cyokoza ngo nago twari tuzi uko ngari uko ngukonga iwanyu mumeze bashanga ko kope man iyo ni harassment ibyo no guharasinga umuntu kumubuza amahoro nawuga uzi ko arije abantu bakuvugaho ibintu bibi ukagira aho nawe ukireba muri miriwaro ukavuga ati ubanza ari karibyo ahari wenda ruko ntarimbize nawe ubwawe ukumva wiyanze witekereje ukundi kuntu mani niba leta yacu nkuko natwe igiduhamagara bakajya kudusubiramo ngo twavuze runaka tugasobanura bagasanga wenda nta cyakirimo bakatubwira ati rero mujye mushyiramo inyoroshyo mubigenze gurya cyangwa muvuge gutyo kugira mubashe kubana neza mu mahoro kuri social media na muntu numuri hejuru y'amategeko turi mu gihugu twese twarasobanukiwe na muntu winjije ugihari n'uwinjije akakanya rimarika ukuntu yakikura muri ubwo bujije rero nabwo nibaza ukuntu umuntu agomba kuza gukomplaininga ngo bavuze bagomba kuvuga yes bagomba kuvuga umuntu agatanga igitekerezo cy'uko byumva ahubwo none ibyo bitekerezo byacu none se kubera iki haba hamanama niba batagakwiye kuvuga kubintu kubera iki haba hinama kugira ngo abantu bafunge bakoze genocide kuki habayeho gacaca kuki bataje ngo bavuge ngo ngonoke ngo uyungure kamite ngenda kumurega habayeho gacaca batanga ubuhamya n'utaruzwi aramenyekana uri kumva barabafata barabafunga niyo mpamvu n'ingi specific sinzi ukuntu muyifata ni nk'inama kuko ikintu gihuza abantu 1,000,000 guys kirarenze kabisa uri kumva mwese mukaba muri hano muteza amatwi ndahamya neza ko bamwe muri mu kazi mwashyizemo ekuteri mu matwi ndahamya neza ko abandi babaye begiye ku ruhande kugira ngo bajye kuri space ubu n'umuntu ari kumuvugiramo akavuga ati ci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 c
havana isoma akavuga ati eh hari ibyo kuvuga hari nibyo kutavugwa sibyo ntago ntago ibyo tubona byose ari byo tuvuga hari abantu bahemukira abandi ku buryo nyine ubona ibyo bintu bikurenze ugaceceka ukavuga ati imara yonyine nizaje gucurubanza na muntu rero byo kuvuga ngo nago uyu muntu bagomba kumuvuga cyangwa se ngo uyu bagomba kumuvuga as long as icyo kintu cyabaye rubanda bakakibona rubanda bakakimenya kikajya ku karubanda iyo mupostinze mupostinga ku mbuga z'abanyoko se mupostinga mupostingira mu madusha yanyu mupostinga ku mbuga nkoranyambaga mupostinga ku mbuga nkoranyambaga niho mupostinga iyabaye wa mupostingaga ukamupostinga ugahidiga ukaba ariho ubyirebera umutima wawe ukabyirebera ukabyiyumvisha ukabyisomera ibyo birumvikana ariko iyo ushyize ibintu ku karubanda buri munyarwanda wese yemerewe kubishyiraho comment nabonye kare yapostinze buretse nabonye kare yapostinze yashyizeho ifoto ngo ni ya Godfather ngo umuntu muziho ikintu wese ngo ashyiraho na nimero ya WhatsApp ngo ajye anyemereza ubutumwa abereka n'ukuntu arajya postinga akantu hejuru ko reka mbabwire urwango ntabwo n'ubundi ruzigera rucika ku isi kuko n'ubundi twajugunywe mu isi tujugunywamo umubi iyi ni satani iba yaduruvanganije ibintu kugira ngo itwereke yuko nyine ibintu byacitse byayobye ariko haracyari imbaraga z'Imana haracyari kugira ngo umuntu yicare yige yicare yitekerezeho guys na muntu wo kutavugwa umuntu wese arazana mukamuvuga ibyo rero byo kuvuga ngo umuntu aza umuntu tugirane beef unyita ikigarasha unyita umuntu urwanya leta unyita umuntu iwacu ngo bice kubera ko twagiranye beef yuko nanjye wanutse nka gusubiza ndagaruka mbere yo kugaruka ndashaka kukubaza iyo ubonye ibintu by'ibi ngibi reka nkubwire ikintu kimwe bebe ndashaka kubaza iki kintu nk'umuntu ukora uba muri ibi bintu uba muri media aho iyi koshodera fori iza ikigira kasa muto utekereza ko ari iyihe mpamvu iki kintu gishobora gukora ibyo gikora n'urugomo gikora akagenda kidegembya
uyu mugabo umuvugira yavuze ijambo ati uko twahuye hagarika kimezo ngo yarahindutse buretse ubwo ntabwo nzi niba yarahindutse neza cyangwa naba ariko avuze ko yahindutse hagataho hari guhinduka neza cyangwa guhinduka nabi niba bitari bibi kera ubu byabaye bibubu niba byari byiza kera ubu byabaye byiza ubu ngusimbiza ubwo icyo yashatse kuvuga ariko mwabantu mwereka mubwire njyewe Brian simvuga sinza nkavuga ibyo nshaka nkateragura hejuru ariko buriya hari ibintu hari nyine hari umurongo nanjye ntashobora kurenga hari umurongo ntarengaho sibyo niba ubwa mbere byatangiye reka mbabwire impamvu ibi bintu muvuga ngo ndabingo kukinga ibi bintu ngo biba mukabona ngo nta kintu nyine bitanga ngo bigakomeza bikaba reka ngusubize Godfa niba bwa mbere yaratangiye atukana agatuka ibigarasha twarabyumvaga twese ndetse bamwe tukabwendukana bonani nabyiza bagateje ubankomera kabisa jyubankomera uri kumva kuko nabo baba baje bakavuga ibintu bibi ku gihugu kandi twebwe turi mu gihugu tuza amahoro dufite tuza umutekano dufite umuntu akajya kuvuga ranga abaturage barababaye ngo abaturage barakubitwa ngo abaturage ngo batotezwe ibi kandi none nge muturage mbiza uburyo tubayemo nabandi baturage bagenzi banje abo ba jihad nabandi bose tuza uko tubayeho tubibona niyo mpamvu natwe duhaguruka umuntu akavuga ati oya mwibeshya uwo muntu agatangira atukana tukamufata muri yose yuko atukana niwe mpamvu nababwiye ngo gutukana aratuka ibyo ni ibintu bisanzwe ni ibintu ntabwo yatuka umuntu mumve ngo ni ibintu bitunguranye ku babyeyi cyangwa se ku biki cyane ibyo ni ibintu bisanzwe tumenyereye noneho rero urumva icyo gihe ntabwo bari kumuhana kuko ibyo yakoraga na buri munyarwanda yabonaga ko ari byo wenda we nuko ashyiramo ibitutsi biremereye ariko tukabona nibyo ahubwo kuba noneho umuntu bagirana ikibazo ibyo bintu bikaba ntago uyu mwanya ngiyewe nabibaza kasuku nabibaza inzego zibishinzwe ziri hano kuri space thank you reka ngende nabibaza inzego zibishinzwe hano kuri space ese niba umuntu aje hano akavuga ngo runaka ni intera hamwe yakorana ni intera hamwe zimuha amafaranga bugacya akavuga ngo izi ni intera hamwe niba Scovia uyu muntu atayabasha guhamagara umuyobozi mu kiganiro cye bakavugana niba Scovia yabasha gutera intambwe akajya kuri umuvugizi wa guverinoma uretse bagakorana ikiganiro sibyo ejo ukabyukira kuri uwo mugore ukavuga ukuntu ari intera hamwe akorana n'ibigarasha bimuha amafaranga ibyo bakabireba bakabyihorera ejo akaza Kaminike akorana n'ibigarasha w'amafaranga warayariye turabizi ibyawe birazwi ariko ibyo byo bizwi ntabishyire gukarubana ngo kuko tumenye ko Kaminike arya ayo mafaranga y'ibigarasha ngo tubibone ibyo bikaza bikarengana runaka akorana n'ibigarasha ubu ngubu ugafata umwana wo muri uretse gato akagenda agafata umuntu nka Janvier Popote umwana twareranwe Janvier Popote umuhungu wo kwa Munyamagana uri nokuvanga bintu bumwe iri gukoresha umuntu w'ikigarasha urya amafaranga yo muri yabopoza yafashe Janvier Popote amugira ikigarasha izuba rivano ntibyabaye mureba afata Nobrena uwo ni intera hamwe afata Scovia uwo njyewe yaraje hano avuga aragenda reka nkubwire ko aragenda afata mama aragenda iki kintu muri kubinyura hejuru ntabwo njye natoya njye ndi kuvuga umva uri kubinyura hejuru gasuku uretse gato gasuku akorera abawupoza kurusha ukuntu akaza akambara umwamvure wo kuvugira iki ni ikipinga kibaho ubwo aricyo iki kintu nakihanganiye kuva kera nimuza kureba kanze nsubizeho iyi mesaje iyi mesaje ndashaka muyirebe reka nyisubize kuko nashyizeho nimwayisoma reka uyu muntu uvuga ngo avugira ngo akunda igihugu ariko yaba igihugu cyakunoga nkaba iki kintu iyo kiza kuba ngera bavuga tugira n'imana tugira imana kuba iki kintu kitarahagurutse cyangwa ngo kibe ari gikurigiye ikindi kitarahagurutse kiri inyama z'abantu iki kintu iyo nkirebye iki kintu mubona kiri mu kibazo cy'uko kitarajya n'abantu uru nguru ntabwo ntekereza ko n'abasigaye bari gusigara iki ni cyo cyari kumara abantu ntabwo narazinutswe njyewe kiza kikaba kivugana avuga nta kibazo ariko urafata abantu umuntu kuva ku munsi wa mbere kugera ku munsi wa nyuma umuntu yigira akasa mutwe murebe iyo foto murebe iyi foto kanyishyireho icyo kintu kuri live ya Semuhungu rwarivugiye ngo nakoranaga n'ibigarasha ariko nabivuyemo oya mwemuretse mbereke yarabyivugiye reba aho ngaho kuri dashboard iyo foto nshyizeho aha ngaha hari tariki 3 z'ukwezi kwa 9 mureba hejuru
umwaka ushize sejo muri yaratangiye gukunda igihugu kurusha abandi singiki ahanga harwaragiye rufata musome iyo message hagira uyinsomera yinsomere ji ha somere iyo message hejuru ndagusabye yagiye niba urwanya ibipinga birwanya leta ko mbona uri kubyamamariza uzabaza amateka y'uwo muhungu na famiye yiwe uwo muhungu iwabo baba Sherbrooke bafite restaurant ni interahamwe za hatari ni bamwe nakubwiye rero hano ni last year September yari ari kwamamariza uyu nguyu kugeza n'aya masaha aracyari kubamamariza n'izo video ziri ku rukuta rwa gasuka njyewe reka nsoze njyewe ndabizi neza ko kasuku ari hano ndabizi neza ko kasuku ari hano ndabizi neza ko kasuku ari hano ariko kasu uriya mwana uriya mwana buri kantu n'ukuri kw'imana n'abana n'abana bajeje ubundi nta n'umwaka baramara muri no industry ya entertainment hano mu Rwanda sibyo n'ukuri nibigushobokira umutima nama wawe koko niba ufite umutima nama nawe nk'umuntu niba ukunda igihugu nk'uko ubivuga buretse niba ukunda igihugu nk'uko ubivugira ndi kuvuga nk'uko abyivugira niba koko ufite umutima nk'uko ubyivugira ngo ukunda igihugu uyu mwana uzamusaba imbabazi vraiment wa mukomerekeje ikindi kandi bo baba bagutse ibintu bisanzwe none se boko batari ba ko batari bakazana yuko narayemenya yuko umukongo mari nijoro impamo y'Imana serahimizi ko itwa ngukamba ya wirorongoma nako wironje Nalukeka umusabe imbabazi cyangwa se umwegere ikindi kandi umuntu nimugirana bifu uje umutuka kabisa umuhereza ibyiwe ariko ibi bintu rwose byo gukanga abantu byo kubakagisha ngo runaka sinzi ahubwo ubu ngubu ubu bya nibindi ariko dekata ari di dekati wabandi wabandi kiriya kirageza ngo abaye dekati arabizi dekati ntabwo mu manjwa yawe waburo rwose pe oya nibyo nari ngiye kuvuga mane njyewe nimukazajya mufata ibintu ngo muze gukanga abantu ngo mubatere ubwoba ngo ugiye ngo nubwo navuganye ngo na dekati ngo dekati ibintu arabizi mane ubwoba twara ku buryo ubu twabaye nk'ibinya ntabwo umuntu agifite umwanya wo guterwa ubwoba ngo na runaka none se ubu dekati ni naza akavuga ngo runaka ngo byagenze uko nk'uko mwarimu abana dekati aza gufata umuntu ngo amugereranye n'ibintu bitagereranyika hoya n'ukuri mujye mubabarira abantu bafite ibikomere abantu barababaye ku buryo iyo ubwiye umuntu ngo runaka ni iki kintu atitaye kuba yajya kugenzura nta bantu bafite umwanya w'iperereza reka da ahita byumva nk'aho nyine ari byo ariko rwose mujye mushyiramo imiyaga mudutuke ariko ntimukabye nyine ntimurengere to okay